Isomo rya mbere. Isomo ryo mu gitabo cy'ubuhanga. Nasabye ubushishozi ndabuhabwa, ndambaza maze umwuka w'ubuhanga unzamo. Nibwo nahisemo mbugurana inkoni n'intebe bya cyami, nsanga ubukungu ntacyo bumaze, ubugereranyije n'ubuhanga. Siniruhije mbugereranya n'ibuye ry'agaciro, kuko zahabu y'isi yose ari nk'umusenyi ungana urwara, naho feza ikaba nk'icyondo uyigereranyije nabwo. Nabukunze kuruta ubuzima n'ubwiza bw'umubiri, kandi nabuhisemo bundutira urumuri, kuko icyezezi cyabwo kitagabanuka. Ariko kubana nabwo byanzaniye ibyiza byose icyarimwe, bwari bucigatiye mu biganza ubukungu butagira ingano. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Isomo rya kabiri. Isomo ryo mu ibaruwa yandikiwe Abaheburayi. Bavandimwe, kuko ijambo ry'Imana ni irinyabuzima, ni irinyabushobozi kandi riracyaye kurusha inkota y'amugi abiri. Riracengera kugeza aho umutima n'ubwenge bitandukanira, hagati y'ingingo n'imisokoro, rigasobanura ibyifuzo n'ibitekerezo byihishe muri muntu. Nta kiremwa na kimwe kiribera intaboneka, ahubwo byose biratamuruye kandi birigaragaje mu maso y'uwo tugomba kumurikira ibyacu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu yanditswe na Mariko. Nahabwe ikuzo Nyagasani. Muri icyo gihe Yesu agihaguruka, umuntu aza yiruka amupfukama imbere, aramubaza ati, mwigisha mwiza, nkora iki kugira ngo nzabone ubugingo bw'iteka h'umurage? Yesu aramubwira ati, kukunyita mwiza, nta mwiza ubaho keretse Imana yonyine. Uza amategeko, ntuzice, ntuzasambane, ntuzibe, ntuzahamye ibinyoma, ntuzagirira abandi nabi, urajye wubaha so na nyoko. Uwo muntu aramusubiza ati, mwigisha, ibyo byose nabikurikije kuva mu buto bwanjye. Yesu aramwitegereza, yumva amukunze, aramubwira atubuza ikintu kimwe gusa. Genda ugurisha ibyo utunze byose ubiha abakene, uzagira ubukire mu ijuru, hanyuma uze unkurikire. Wari ko abyumvise arasuhererwa, agenda ababaye kuko yari atunze ibintu byinshi. Nuko Yesu araranganya amaso abwira abigishwa be ati, mbega ukuntu kuzinjira mu ngoma y'ijuru biruhije ku bakungu. Abigishwa be batangazwa n'ayo magambo. Yesu ariko abibasubiriramo ati, bana banjye, mbega ukuntu biruhije kwinjira mu ngoma y'Imana. Byoroheye ingamiya guca mu mwenge w'urushinge kurusha uko byoroheye umukungu kwinjira mu ngoma y'Imana. Abigishwa be barushaho gutangara, barabazanya bati, se ninde ushobora kurokoka? Yesu arabitegereza maze arababwira ati, ku bantu ntibishoboka, ariko ku Mana birashoboka, kuko nta kinanira Imana. Nuko rero Petero aramubwira ati, dore twebwe twasize byose turagukurikira. Yesu arabasubiza ati, ndababwira ukuri, ntawe uzaba yarasize urugo cyangwa abavandimwe be cyangwa bashiki be cyangwa nyina cyangwa se cyangwa abana cyangwa isambu yarijya bigirira n'inkuru nziza ngo abure kwiturwa karijana muri iki gihe, ari amazu, ari abavandimwe, ari bashiki be na ba nyina n'abana n'amasambu, ariko n'ibitotezo bitabuze, kandi no mu gihe kizaza akaziturwa ubugingo bw'iteka. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Mu kuba umukristo, kuba uwa Kristo, gukurikira Kristo, nta kintu na kimwe kiruhije kibamo nko kwizitura ku bintu. Ibindi byose bishobokera umuntu ku buryo bworoshye, ariko kwizitura ku bintu birananirana. Muribuka ko Yesu Kristo hamwe yigeze abivuga akavuga ati, nta ushobora gukorera abashebuja babiri, Imana na bintu, cyangwa se ni Imana n'amafaranga,
nta muntu ushobora kubikorera byombi. Yesu Kristo yaravuze ngo umuntu azizirika kuri umwe yanga undi, azakunda ibintu yanga Imana cyangwa azakunda Imana yanga ibintu. Inkuru y'uyu munsi irashimishije. Umusore w'umukire ufite byose, ubaha amategeko y'Imana, udasamba n'utiba, ubaha ababyeyi be, aribaza icyaba gishoboka cyamufasha kugira ngo azashobore kugera mu ijuru, agira icyizere ko azageramo. Hejuru y'ibyo ngibyo yakoze, Yesu Kristo amubwiye ikintu gikomeye: ugurisha ibyo utunze byose ubihe abakene, uzagira ubukungu mu ijuru, hanyuma uze unkurikire. Iri jambo ryo kuvuga ngo byose ni ikintu gitangaje cyane. Umusore ngo yitegereje ibyo atunze byose ubwo ngubwo mu mutwe we, akagarura ibyo yari afite, ibyo yaruhiye imyaka yamaze abiruhira, nuko ngo arasuhererwa agenda ababaye kuko yari atunze ibintu byinshi. Ariko se kubera iki Imana yifuzaga ko atanga ibyo afite byose agasigariraho? Nitwitegereze ikirahuri kiramutse cyuzuye amazi y'ibiroha. Umuntu ashaka gushyiramo amazi meza yabigenza ate? Ufata ya mazi mabi ukayamena ugashyiramo andi meza umaze kunyuguza icyo kirahuri. Umuntu nawe uko yakira Imana, abenshi mu gusobanura ubuzima bwa roho niko babisobanura, bavuga ko umuntu ashobora kwemera isi cyangwa se ibintu n'ubushake bwo kubishakashaka bikamwuzura ku mutima ku buryo Imana ihabura umwanya, cyangwa se akaba yareka Imana y'ubwayo ikagenda imwuzura mu mutima, ikamwuzura mu mutima ku buryo ibintu bihabura umwanya. Nibyo mu isomo rya mbere batubwiraga mu gitabo cy'ubuhanga, batubwira ko Salomoni niwe wivugaga, niwe muhanga, avuga ko yabonye ubuhanga bumurutira ibintu byose, ariko iyo abushakashaka ubuhanga bundi bushushanya Imana, iyo abushakashaka akabubona bukamuzamo, buza buzanye ibintu. Mu by'ukuri uburyo bwiza bwo kugera ku bintu ni ugushakashaka Imana. Nimushakashake mbere na mbere ingoma y'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose muzabyongererwaho. Umuntu aramutse afite amafaranga menshi agenda atanga, nawe ukaba ushaka kuyaryaho, uburyo bwiza bwo kuyaryaho si ukugenda umwereka yuko uyashaka y'ubwayo, ahubwo umwereka ko w'umukunda, wamwereka ko umukunda akayaguhaho. Isomo rya mbere ryatubwiraga ko Imana iyo umuntu ayikunda nta buryarya akayishakashaka, niyo shusho y'ubuhanga, iraza ikamusanga ikamuturamo ndetse ikazana no ku byayo byiza byose ikabimuhaho. Ikinyuranyo n'ibyo ngibyo ni uko umuntu ashakashaka ibintu atigera bigwiza, ahubwo umutima we uhora warararutse kandi akazapfa byose akabisiga kuri iyi si. Nka bimwe twumva muri ka gakuru k'umukobwa mwiza, umusore yabonye akajya kubwira se ati nabonye umukobwa mwiza cyane ndifuza ko wamunsabira. Ese akavuga ati mwana wanjye uzamunzanire murebe nanjye nimara kumushima mu gusabire. Umukobwa yahagera ise yamwitegereza akavuga toya mwana wanjye uyu mukobwa ntabwo ari wakwiriye, ahubwo ni njye umenyereye ibyo gutunga abagore. Umwana na se bakarwana bapfu umukobwa kugeza aho inzego z'umutekano zahagereye. Umukuru w'abasirikare yamwitegereza, umukuru w'abapolisi akavuga ati mwa baturage mwe ndabona uyu mukobwa n'ubwiza bwe akwiye kurindwa kandi ni njye ushinzwe polisi, ni njye umutwara. Bigakomeza bikazagera kuri ministre w'intebe w'icyo gihugu, yamenya ko hari ibyabaye barwanira umukobwa mwiza akavuga ati muzamuzane ndebe. Bamumugeza imbere akavuga ati uyu ntakwiriye abasivile, akwiriye abayobozi, ni njye akwiriye. Uwo mukobwa ntiyageraga ubwiza butangaje ku mubiri gusa, ahubwo yari afite n'ubwenge butangaje. Nuko arababwira ati ndabona munshaka muri benshi, ni mu mperera akanya mpitemo uwo twazabana. Nuko ategura irushanwa, ategura ikibuga, aravuga ati murahagarara hakurya hariya muze munsanga, ungeraho mbere niwe uraba umugabo wanjye. Bahagarara hamwe batangira kwiruka baza bamusanga, ariko umwe yatera intambwe eshatu akagwa mu cyobo, undi yatera izindi eshatu akagwa mu kindi, birangira nta n'umwe umugezeho, bose bashiriye muri ibyo byobo yacukuye muri icyo kibuga. Sinjye wahera hahera umugani. Uwo mukobwa mwiza cyane ashushanya isi. Nimwitegereze abantu bose biruka ku isi bagashakashaka ubukungu, bagashakashaka amafaranga, bamwe bakayabona ariko ntibemere ko banayagezeho, kuko ubukungu bw'isi butanyura umutima wa muntu,
bikazagera aho barinda bapfa. Uko kwiruka kuri iyo si gutyo nibyo bigereranya ukuntu abantu bose, haba umwana na se, haba abapolisi, haba no mu ministere w'intebe, bose birutse kuri uwo mukobwa kugeza igihe batamufatiye. Bavandimwe, twe ntabwo dukwiye kwiruka kuri iyi si kugeza igihe tuzapfira tutaramenya ko Imana iduhamagara, ahubwo nitugarukira Imana tuyikomereho, kuko yifite igikomeye izaduha ari cyo bugingo bw'iteka. Bifurije mwese icyumweru cyiza. Nyagasani Yesu nabane namwe.